Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda Bakunzi ba radio inkingi basuje muri kumwe na Musabye Imana Gaspar Hano ngiye guhura n'umugabo witwa Bigirimana Innocent Bigirimana Innocent yanteye akamo ambwira ko avuye mu Rwanda vuba ko mfitiye amakuru ndagira ngo rero mwese abakunzi ba radio inkingi nyabasangize Yee Bigirimana Innocent wiwe Biriwe neza Gaspari Ye umbambwe ko avuye mu Rwanda vubanga avuye mu Rwanda gihe ki ashize amezi make mvuye mu Rwanda wakoze kandi kuba wanyakiriye kuri radio inkingi Ye mu Rwanda se wakoraga iki mu Rwanda mu Rwanda nari umwubatsi kindi nibaje kukubwira nkunda gukoresha social media ku banzi nitwa Airit ni kuri Twitter ama space niyo nkunda kuvugira abankurikirana ariko kubera impamvu z'umutekano wanjye nko kenshi banahinduye ijwi mu Rwanda rero nari umwubatsi nkore imirimo ijyanye n'ubwubatsi Wari mini ngo ijyanye n'ubwubatsi societe wari ufite company wari ufite societe yawe nari mfite societe yanjye none reka nkubaze ibyo byerekeranye n'ubwubatsi kuko nzi ko mu Rwanda ibintu by'ubwubatsi mu makuru mfite nayo tubona ku mbuga nkoranyambaga no mu binyamakuru isosiyete yitwa Crystal Ventures ya FPR niyo ngo yiharira ibiraka byose byo kubaka birimo amafaranga menshi cyane ese ibyo bintu hari icyo ubiziho icya Crystal Ventures ni ukuvuga ngo ni nka nayita nk'impuza amasosiyete ya FPR ni ukuvuga ngo ifite ihuriro rya makampani makampani yandi no kuvuga ngo harimo za Horizon za NPD n'ibindi ifite ibintu byinshi cyane ikora ubwo no kuvuga ngo ibyo byose ko bimeze no kuvuga ngo biragenda bigakoreramo bigakora ibyo bita Crystal Ventures ye ariko iyo societe ndashaka kugira ngo abadukurikiye bumva yari ngo ni ngo NPD niki harimo NPD za Kotrako za Horizon harimo inyange industry ni byinshi cyane hafi ya byose no kuvanga imirimo isa nkaho yihariwe ni iyo societe yose no kuvanga ngo bisa nkaho byihariwe niyo ayo ma societe yose no kuvanga agiye yiharira iyo mirimo bijya ubwo no kuvanga Chris Ventures yo irimo niyo isa nkaho iri hejuru ya byose koko bisarura bijyana muri Crystal Ventures. Ye none se kuvuga ko byihariye imirimo yose nibyo ariko ubwo wari mu bwubatsi waduhingero zifatika nibura umuntu tukajya tuvuga tuti ntabwo ari ukubeshya dore umuntu wari mu mwuga uko tubitubwira. Mbese ukabivumuza ukatubwira uti dore iki n'iki kuko none nk'ubwo ni ukuvuga ngo nka NPD Kotrako niyo ikora imihanda ijyanye no mu mujyi wa Kigali wose nka dufate hari banabikora kenshi banabikorana nawe ubona ari ibintu bitagenda neza reba nk'umuhanda wa hahoramo amamashini acukura imihanda kubera kuyikora nabi amafaranga uko bayabahaye barayarya kwa ntabwo ntiwamenya uburyo babigenza ni ukuvuga ngo umuhanda wa Murindi ujya za Rusumo ari ku Murindi ni usanga umuhanda umeze ukunda gucikagurika cyane hahoramo amamashini abahazi n'ahandi ni ukuvuga nka Car Free Zone ni NPD aho hose yakoze niri hakora imihanda irimo muri Car Free Zone abahazi muri Economic Zone aho bita za Masoro ni ukuvuga ngo za Horizon hari nk'umuhanda nayo irangije vuba ariko nawe wananiranye kubera kubikora nabi wa Rutsiro ujya Rubavu ucaho bita za Gakeri uhora nawo urimbagurika mu bishuro nyinshi cyane ubwo rero ni ukuvuga ngo mu gukora iyo mirimo yose kuyiharira ni ukuvuga ngo izindi kampani ziba zisa nkaho ntacyo zikora nta masoko waya kuko ntumenye naho yatangiwe mbese ni ukuvuga ko ayo masosiyete aba ari amafaranga leta kandi bakoresha y'imfashanyo ndetse rimwe na rimwe yose bakayikubira umuntu yavuga ko baba bashaka kwikubira muri rusange ni ukuvuga ngo amafaranga n'aya leta bakoresha
kandi barangiza bagakora n'ibintu nabi urumva barangiza abashoramari bandi bafite company kubona amasoko bikagorana nta nabo bana bahakereka bamwe na bamwe mu bo mu bakora na FPL ubwo niyo umuntu ajyageje kubaza bakamumera nabi cyane mu buryo budasanzwe ku hafi mu buryo ubona budasobanutse ku buryo ubashaka kugohoza ku nkeke baguhoza umuntu ku nkeke ubajije ese kuki amasoko aboneka ate bakubwira ko ntacyo bakubwira ahubwo baguhoza ku nkeke yee nzi ko hari sosiyete tizo za NPD hari za real contractors nayo ni sosiyete ya FPR ya Crystal Ventures ni real contractors niyo yubaka niyo yubatse ntidufate nk'urugero nk'ingoro ya FPR niyo yubaka uturere niyo yubatse akarere ka Gasabo urumva ibyo byose ni ibintu bitangwa mu buryo bufifitse kuko urumva bo biharira amasoko nk'ubutegetsi nk'ishyaka riri ku butegetsi kandi urumva ibyo bintu ntibinemewe abaturage ubundi no kuvanga ibintu ari bya leta nibo bakakwiye kubigiramo uburenganzira ariko bo bakora muri leta bikoreramo nk'ubutegetsi ku gitugu ariko reka nkubaze nuko wenda uracyari muto mbere ko FPL iteriza mu Rwanda igafata n'ubutegetsi hari ama company menshi ari y'abantu ku giti cyabo akomeye cyane no kuvuga ko mu Rwanda uretse ziya societe za FPL nta yindi societe nta wundi muntu ufite societe ikomeye ku buryo yapingana nazo izari zihari nazo zisa nkaho zakendereye kuko nta zikiri kuri kuma ntabwo zigikora kuko zisa nk'izafunze kuko benshi ujya kubona ukabona nta nyine nta ruvugiro baba bafite kuko uyuvuze ntabwo ntibigenda neza waduha nk'ingero se z'abantu bari bakomeye ku giti cyabo ariko bakagenda bafendegera ingero z'abantu bagiye bakendera gake gake hari nk'izo bita za Seburikoko zikivugwa ni nyinshi sosiyete ni nyinshi zagiye zigendera gake gake none se wowe sosiyete yawe nawe yakendereye cyangwa ya oya jewe ni ukuvuga ngo ibyanjye nagiye nko nta kuko urumva barimo ibibazo nk'ibyo byose iyo uvuze baragusimbukana ukagoza ku nkeke nta kindi kintu ni ukuvuga nakoraga ibiraka by'abantu ku giti cyabo kwirinda ayo inkeke zabo ariko n'ubundi ni ukuvuga ngo aho nagerageza kubaza hose byameraga nabi biba ngombwa ko nsa nk'ubyihoreye kugira ngo ugire amahoro kereka niba hari akandi wakongeraho wenda ntaba ntakubajije gukora ndashaka kumenya ibyo bintu by'ubwubatsi mu mizi niba hari akandi wakwibuka icyo nakongeraho ni ukuvuga ngo nta imibereho y'umuturage nta kwishima kuko urumva iyo abantu aribo bashinzwe gutanga amafaranga ngo ajye mu baturage bakore bamere neza ntabwo umuturage aba yishimye ibyo byose urumva ntabwo bijyana kuko bigaragara ko ari ubutegetsi bw'igitugu butuma umuntu budaha agahenge umuturage utagira icyo ashaka kuvuga watanga ibitekerezo byawe ukaba wanabizira rimwe na rimwe wambwiye ibyo by'ubwubatsi ariko nzi ko mu Rwanda n'ubundi nk'ubu wari ufite kampani iteka FPL bibaza imisanzu abantu bose ese wowe byagendaga bite ubwo ngubwo muri rusange jyewe urumva na kenshi nta shyaka nabagamo narabahakaniraga nta misanzu urumva nabyo byanteraga byanteye amahoro make kubera no kubima imisanzu nta misanzu nigeraga mbaha umuntu wikorera urumva ni ukuguhoza ku nkeke kubera icyo utabaga muri FPR ubundi abantu bose ko baba barimo impamvu ntayibagamo ni ukuvuga ngo ni uko ntemeranwaga nayo ibikorwa byayo ntabwo nabyemeraga kuko ibyo ntemeraga ni ukuvuga ngo urumva nk'ibyo byose nk'umuntu wikorera iyo nabibonaga babona batanga amasoko mu buryo bufifitse numvaga bitanshimishije na gato bituma ntashaka kujyamo hanyuma
mfata umwanzuro nyine iyo misanzu niyo bayinyakaga ntabwo nigeze ntabwo nigeye nyiba hano umunsi numwe ariko wageze kumbwira ko ugeze inahangaha wagiye mu yindi shyaka rya FD Inkingi FD Inkingi nagiye mu ishyaka rya FD Inkingi urumva nageze inaha barankangurira bambwira ibyiza bya FD Inkingi banyereka n'abantu bafite demokarasi n'abantu bitorera ubuyobozi n'abantu ubona ko rwose ubona bafite imigabo n'imigambi ubona ko bagira bafite urukundo ibyo byose byagiye binkangurira ko ubona bashyize hamwe nta by'amacakubiri nta kintu na kimwe ubona ko icyo bimirije imbere ni urukundo rw'igihugu gukunda mu muturage ibyo byose byatumye ngira kumva ishyaka ringiyemo ndarikunda kandi ukabona ko nta mamenase bagira nk'ibyo biba mu yandi mashyaka none se FD Inkingi kankubaze mvuge nk'ikinyarwanda cyo mu Rwanda ubudasa ifite wabonye n'ubuhe ubudasa ifite ni uko ishyira hamwe kandi igira demokarasi demokarasi ni uko itorera abaturage ni ubutegetsi bw'abaturage butorwa n'abaturage bugakorera abaturage ubwo ni ukuvuga ngo FD Inkingi ibyo byose irabyujuje kandi bagerageza kwegera umuntu bakamusobanurira abari bo kugira ngo ubona kubaka igihugu ubona babifite muri bo ibyo byose byatumye numva nishimiye gukorana nabo yewe urakoze cyane